Ndebera kano kantu ka message numvise kavuze. Aka message? Ndebera niba ari bya bindi bya internet, ntabwo mbizi, mwana we. Internet? Ndebera. Urebere, nta kibazo, mama. Ndebera, mwana wanjye, wabona ari bya bindi bya internet byaba byino byaba numva ngo babyohereza buri kanya, simbizi. Ahubwo se mama, simbona atari nabyo, ndabona ari Ni ibiki se kandi, mwana we? Ndabona ari video. Hey, ato. Ubwo ni bya bivideo byaba abantu baba bagira ngo umuntu bakoreye subscribe, ntawamenya. Ntawamenya, mwana we. Ndebera. Ni ibiki? Kutambwira. Mama, simbona ari video se? Ni video ki se? Ndebera nyine umbwire, ni video nyabaki? Mama, ndumva ncitse umugongo. Kutakase. Se mana. Habaye iki, chérie? Ndebera. Chérie. Ndeba. Chérie, uyu ni nde? Uruhe se kandi? Ndi kukubaza, uyu ni nde? Mubonye se ari video bwoko ki zirimo mumaza da? Mama, uretse. Ni wowe ndi kubaza, uyu ni nde? Nga. Fata, umva, fata, fata, umbwire uyu muntu. Ubaye iki se kandi, mwana wanjye? Uwo muntu ni uwapfuye se? Mwana wa, ni uwapfuye? Mbivuga rwose, mbivuga. Nga. Uwo muntu yabaye iki? Yapfuye se? Chérie, twumvikane, ni iki nagukoreye ku buryo Se ka gakecuru ko? Agakecuru kabaye gake? Rimwe nakubwiraga. Agakecuru kabaye iki? Kwanza Marigarita ariho, mama. Chérie, ni iki ntagukoreye? Ni ukuri kw'Imana nicyo. Kwanza reka nzahita nanakwica. Ni iki ntagukoreye ku buryo wajya kunca inyuma? Ni iki? Ni iki, mwana wa? Byagenze gute? Mama, ngiye gusara. Usazwa n'iki? Urasazwa n'iki, mwana wa? Sazwa n'iki? Mama. Ni iki? Telefone yanjye yafashe ibiki? Mwana wa, yewe. Mama. Yewe, wa mukwe w'umwana wanjye, mugeze gutya? Mama. Eh? Ndumva umutima umfashe, ndumva umutima ugiye guhagarara. Njyanira umwana kwa muganga, wa mugabo, njyanira umwana kwa muganga. Dore ni iki nagukoreye koko ku buryo waca inyuma n'umukozi koko? Ah, Ihangane. Ngo guca hehe? Mbabarira rwose. Umukozi? Mbabarira, yaranshutse. Bagushutse iki? Ayiwe, wirirwa hano mu rugo, nta kazi ufite, ni njye ugutunze, ni nanjye wishyura uriya mukozi. Mbabarira None kabisa. uratinyuka ukanca inyuma? Ngo ibintu ndi kumva. Marigarita! Wa mukecuru ni Mpereza uko. telefone, mama, mpereza telefone. Wa Ubanze uhamagare. mukecuru ni uko se. Yice umuntu wakwica kuko nkakurebye nkakwirega. Chérie, mbabarira rwose, ntabwo nzongera rwose. Kamuhamagare. Ntabwo Cassandra. nzongera pe. Kamuhamagare Cassandra. Cassandra, uwo ni uw'iki? Mama, niwe wabaye umukozi. Urisaza ibiki? Dore yewe, wararyoshye pe, yarakuryohereje, eh? Mu mafaranga yanjye. Amafaranga? Mama, ni njye utunze uru rugo. Ni njyewe utunze uru rugo, ni njye uhemba umukozi. Umugabo wanjye yaramaze iminsi nta kazi kubera imodoka yatwaraga. Ntabwo yaheruka. Kasandara uwo nguwo ni uw'ibiki? Kasandara niwe wampaye umukozi. None umukozi yagize ate se? Ubundi iriya telefone ni ndawe, oya. Hamagara Kasandara urebe. Ndumva hari hehe? Kasandara. Azamvanira ishyano mu rugo. Ibi ntabwo ari byo. Mbega umugabo! Chéri, ukuntu nakwizeye uvuga ngo azane umukozi hano mu rugo, nzane umukozi hano mu rugo adufashe imirimo, koko unyicishije agahinda bigeze aha. Koko umuntu nizeraga, koko ngo uwizere umwana w'umuntu ahumwe pe. Si ubu kuki nakwizeye? Ese burya wirirwaga mu rugo hano uba uryoshye, muteka mukarya mukagira gute? Bangaburiraga kugi, bangaburiraga. Wirirwa unca inyuma n'umukozi. Ese wagira ngo ubundi bace hehe? Ako se mama, ubundi we ntabwo uri kubyumva? Wagira ngo njyewe ntabwo ndi Umugabo wanjye kubyumva. yiryamanira n'undi n'abandi bagore na wa mukozi na cya gikozi sha. Igihe nahereye ngusaba imbabazi ntabwo uranyumva ko mbabariye, ntazongera gukora ikosa. Rega nawe urabizi ko biba bigoranye kubyakira. Biba biragoranye byo, ndabizi, ariko gerageza kunyihanganira. Ndabizi ko nagukundaga. Wabikoze ubizi kugira ngo mbabaze? Ntabwo nabishakaga buriya. Ese buriya wahesheje agaciro koko? Ese urumva ari agaciro naguhesheje nyine? Kugira ngo Narakubabaje pe. Kugira ngo usuzume uburakari bwanjye. Ukuntu uri umugore mwiza unkunda, narangiza nkakora amafuti nk'ariya koko, ukaba ugifite n'umutima wo kuba wambabarira. Ese nakubabariye nakora iki? Sinzigera n'umunsi n'umwe nongera kuguca inyuma. Sinzatinyuka kugira ikintu na kimwe nakora cyakurakaza. Kandi ni ukuri kw'Imana, mbabarira, mbivuze mbikuye ku mutima. Sibyo, chéri? Ubundi nyine nta kibazo, nta cyambuza kukubabarira. Basi ngaho haguruka wikongera gupfukama. Urakoze cyane, urakoze cyane. Imana ikumpera umugisha. Nkunda rwose nkaba nguhemukira, Mana yanjye. Bakunzi ba comedy, iyo Cabiranya TV Show yabazaniye noneho n'akasamutwe. Umugabo Biterize yavuye mu cyaro agurishije imitungo ye yerekeza i Kigali. Aje ashaka ntabwo asuzumye. Oya rwose, sinkubeshye. Ntabwo ndi injangwe nawe rwose. Ntabwo nabyizera njyewe. Ndi injangwe gute? Cyangwa nibwo uturutse mu cyaro wowe? Tugende, ibyo byifuzo byawe wumva ushaka uzavugana na landlord abigukorere. Landlord? Landlord nyine. Noneho batahara batanga amaronji ubona noneho kuriya. Ariko ntuye muri izi karitsiye nyine. Utuye hese? Ni pa. Ikaye noneho iyo nyundo se wari uyijyanye he? Mvuye mu kazi, nari ntashye. Ntuzi utuye hepfo aha pasika, kuki usigaye nawe ugira amanyanga umugabo? 15, umuntu agira imyaka 15 nawe. Tangiye kunyubahuka, ndaguha nyoko. Ariko akumiro kaba kagira Imana. Kimunzegereza ku rugi rwanjye. Ihutu uyirebe nonaha yageze kuri YouTube channel yitwa Cabiranya TV Show, uyirebe mu ba mbere. Ndabona ugifite ubujangweri mu byanjye, nta muntu ubikiniramo. Ndabona ugifite ubujangweri. Jya kuri YouTube aka kanya usearchinge Cabiranya TV Show, utangire urebe iyi video kuko yahageze. Murayibona, urayisanga kuri Cabiranya TV Show, iri ku mwanya wa mbere, urahita uyibona. Cyangwa umanuke muri comment z'iyi video uclicke ku magambo y'ubururu ahariya, urahita uyigeraho byoroshye. Muryoherwe.